Uwiteka Imana ikiranuka, Imana y'urukundo rwinshi, Imana itwitayeho, Imana iturwanira intambara tuzi n'izo tutazi, wowe tuvugira ahantu hose tugeze, wowe Imana utugerera aho tutakwigeza, wowe Imana uturinda mu bibazo no mu bigeragezo. Ndagushimye nguhaye icyubahiro, icyubahiro ni icyawe Kristo mwiza, icyubahiro ni icyawe Uwiteka Imana Nyiringabo, amashimwe yose nakugarukire, icyubahiro cyose nikikugarukire, ibyaremwe byose nibishime izina ryawe. Nanjye ndagushima, ngushima ibyo wankoreye, hari ibyo nibuka, hari n'ibyo ntibuka, hari ibyo wakoze ndabimenya, hari n'ibyo wakoze sinabimenya, hari imitego wantambukije ndabimenya, hari n'iyo wantambukije sinabimenya. Ndagushimiye Kristo mwiza, uhabwa icyubahiro, uyu mwanya ngushyize hejuru. Ndazirikana urukundo wankunze ku musaraba i Gorogota, wamenye amaraso y'igiciro cyinshi ku buzima bwanjye, ayo maraso yariye kugira ngo nanjye mpabwe agaciro. Ndagushimye kuko wampaye valere, ndagushimye kuko wanzirikanye, ndagushimye kuko wemeye kuza mu isi kunshungura. Ntago byarangiriye aho ngaho, ntago byaciriye aho ngaho. Wabonye ko iyi si ntashobora kuyibamo nta mwuka wera, wabonye ko iyi si ntashobora kuyibamo nta mufasha, wabonye ko iyi si izananira ntafite umufasha uzabana nanjye muri iyi si, wabonye ko hazabamo intambara zikomeye, wabonye ko hazabamo ibibazo bikomeye, wabonye ko hazabamo ibitero bikomeye, wabonye ko umwanzi azantera cyane kandi buri munsi. Uravuga ngo ni byiza ko ngenda, ngo ni byiza ko ngenda, ngo namara kugenda nkakoherereza umufasha, ngo uwo mufasha azabana nanjye, uwo mufasha azankomeza, uwo mufasha azamara ubwoba, uwo mufasha azampa imbaraga, uwo mufasha azampa gutinyuka, uwo mufasha azanjya imbere, uwo mufasha azamurikira, uwo mufasha azambera byose, uwo mufasha n'umwuka wera. Ndagushimiye ko wamuduhaye, ndagushimiye ko wamutwoherereje, uko wamudusezeranyije waramutwoherereje. Haleluya, waramuduhaye, niwe udufasha mu bihe byose bikomeye, niwe udufasha mu ruganda rw'ubuzima, niwe udufasha mu rugamba rukomeye. Iyo twabuze inzira niwe udufasha kubona inzira, iyo twananiwe gusenga uwo mudufasha ngo ajya tunihira iminiho myinshi kuri wowe, aratuvugira umwuka wera w'Imana. Nanjye mpisemo kumutunga ibihe byose, nanjye mpisemo kumwakira ibihe byose. Mwuka wera w'Imana ndakwakiriye ku buzima bwanjye, mwuka wera w'Imana ngwino kuri njyewe, mwuka wera w'Imana ndakwinginze ngwino unkoreshe, mwuka wera w'Imana ngwino umbashishe, mwuka wera w'Imana ngwino ugaragare muri njyewe, mwuka wera w'Imana ndagukeneye. Uri isezerano nasezeranijwe, uri isezerano nahawe, uri isezerano ryanjye, ni nayo mpamvu ndakwakiriye. Ngufunguriye umutima wanjye wose wicaremo, mwuka wera w'Imana ngwino muri njye, ahari imyuka mibi isohore, imyuka yose mibi isohoke, imyuka y'ibyaha isohoke, imyuka y'ibyaga isohoke, imyuka y'ibigeragezo isohoke, imyuka y'abarozi isohoke, imyuka y'ubukene isohoke, imyuka y'uburwayi isohoke, imyuka yo gupfusha isohoke, imyuka yo kwangwa isohoke, imyuka yo gusuzugurwa isohoke, imyuka y'uburetwa nisohoke, imyuka mibi yose nisohoke. Umwuka wera w'Imana fate purase. Haleluya, mwuka wera w'Imana fata purase yose yawe, nihagira ukubyigira muri njyewe, njyewe ubwanjye ndakwihaye. Mwuka wera w'Imana cana umuriro muri njye, cana umuriro, ahari hari umwijima hose uhamurike, ahari hari intege nkeya uhashyire imbaraga, ahari hari ibigeragezo uhashyire gutsinda, ahari hari ubwoba uhashyire kuraje, uhashyire gutinyuka, ahari hari Uwiteka Imana Nyiringabo ibikomeye unyereke ko umwuka wera w'Imana yahageze yabyoroheje. Mwuka wera w'Imana, mwuka wera w'Imana,
Genda genda muri njewe, genda genda muri nje numve uri muri njewe, genda genda muri nje umpe imbaraga. Waravuze ngo uzazura umwuka w'imbaraga, ngo uzaduha imbaraga zo gukora ibitangaza, ngo uzaduha imbaraga zo gukiza abarwayi bagakira, uzaduha imbaraga zo gukandagira inzoka na skorupiyo ndetse no kuzina imbaraga z'umwijima zose. Mwuka wera w'Imana niwo dushoboza gukandagira ibyo tutashoboraga gukandagira. Mwuka wera w'Imana niwo dushoboza kunyura aho tutashoboraga kunyura. Mwuka wera w'Imana niwo dushoboza kuvuga. Waravuze ngo numara kuza muri twe, mwuka wera w'Imana namara kutuzaho, ako kanya ngo tuzaba abagabo. Haleluya. Woko muhamya. Haleluya. Yerusalemu, Samaria, New Yudaya no kugeza ku mpera z'isi. Nanjye aka kanya mwuka nyuzura, mwuka wera w'Imana mpimbaraga, mbashe kuhamya Kristo, mbashe kumuhamya aho ntuye, mbashe kumuhamya aho nkorera, mbashe kumuhamya muri karitsiye, mbashe kumuhamya aho mvuka, mbashe kumuhamya ku social media, mbashe kumuhamya aho bishoboka naho bidashoboka, mbashe kumuhamya mu banzi no mu tanzi, mbashe kumuhamya muri wabandi twakoranaga ibyaha, mbashe gutinyuka mvuge Kristo, akanwa kanjye kature Kristo, inkuru zanjye zibe inkuru za Kristo, ibirenge byanjye bibirenge bijyanye inkuru nziza, umutima wanjye w'umutima w'urukundo urimo Kristo. Mwuka wira w'Imana nkoresha muri kino gihe, nanjye mbaye umugabo wo guhamya Kristo kubw'umwuka wera w'Imana, mbaye umugabo wo kuvuga ko nakijijwe, ntabwo nzongera kubitinda, nzajya na tuza akanwa kanjye mvuge ngo narakishijwe, nzajya natuza akanwa kanjye mvuge ngo Kristo ni umwami, nzajya mbivuga kubw'umwuka wera w'Imana umaye gushira amanga, ntabwo nzatinya kubivuga, nzabyamamaza ahantu hose, nzavuga ko Kristo agira neza, nzavuga ko Kristo ari uwo mwami wenyine, nzavuga ko Uwiteka ari we Mana, nzabivuga isi yose bimenye kubw'umwuka wera nahawe. Haleluya. Mwuka wera za mu buzima bwanjye, ndashobora kwakira umwuka w'iyerekwa, ndakira umwuka w'ihishurirwa, ndahishurirwa ibihishwe, ndabasha kubona invisible, ndabasha kumva ibyo abandi batumva, ndabasha kugira amaso areba kure. Haleluya. Mwuka wera w'Imana ngaho nyinjiramo, ni wowe uzamereza umwuka mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti wo gukora ibidasanzwe, ni wowe uzanshoboza kudakora ibyaha, niwe wambashisha kuzinuka icyaha, niwe wambashisha kugira urukundo ngakunda abantu bose, niwe wambashisha kubabarira nabo nananiwe kubabarira, niwe washoboza mwuka wera. Erega ni wowe nahawe mufasha. Yesu yararebye abona njye ntago nabishobora, yararebye abona njyewe ndenkapabure, arangiza aravuga ngo azanyohereza ni puissance, azanyohereza ni puissance du Saint Esprit. Iyo puissance du Saint Esprit ndayakiriye ku buzima bwanjye, nanjye mbaye umunyembaraga kubw'imbaraga z'umwuka wera, nanjye mbaye ushoboye kubw'imbaraga z'umwuka wera, nanjye mbaye udasanzwe kubw'imbaraga z'umwuka wera, mu izina rya Yesu wa Nazareti. Uwo mwuka ngo azaduha ubwenge, uwo mwuka w'ubwenge azaduhangaho, umwuka w'ubwenge ndawakiriye mu izina rya Yesu wa Nazareti. Mwuka wera w'Imana aka kanya ndakwakiriye, umu ubwenge, umu ubuhanga, umwe gukora ibyo abantu bananiwe gukora, umwe gushobora ibyananiye abandi, umwe gutinyuka ibyo abandi batinye. Mwuka wera, mwuka wera, mwuka wera, mwuka wera, mwuka wera, ndakwakiriye, ndakwakiriye nkoreshe. Umwe kuba umunyabwenge, umwe kuba intwari. Haleluya. Uwo mwuka kandi ngo azaduha ibyishimo, ngo azaduha umunezero ibihe byose. Tuzanezerwa muri situasiyo zose z'ubuzima tuzajya ducamo, tuzanezerwa mu bihe byose tuzajya tunyuramo. Uwo ni umwuka wera uzatubashisha. Aho abandi bari kurira twe tuzahabona impamvu zo guseka, aho abandi bari kubabara tuzahabona impamvu zo kwishima. Tuzajya tubona impamvu yo kwishima ku buzima bwacu, mu bigeragezo no mu bitero Satani atugabaho buri munsi. Tuzajya tubona impamvu yo kwishimira umwami wacu, koko umwuka wera duha ibyishimo
bidashira umwuka wera tuba atuma twishima bidashira ndakwakiriye mwuka wera ngaho tubane mwuka wera umwuka wanyu uhinduka umwuka wera umwuka wanyu uhinduka umwuka wera umwuka wirukana abadayimoni aho mu mpeke y'abadayimoni bate aho mu mpeke y'abadayimoni bahunge aho mu mpeke indwara zikire aho mu mpeke bababaye bishime aho mvugiye mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti bari baremerewe baruhuke ijwi ryanjye rihinduka ijwi ry'umwuka wera mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti rijye rihumuriza abantu rijye rikomeza abantu rijye risubizamo imbaraga abantu rikize indwara mu izina Yesu wa Nazareti ndetse rizure n'abapfuye kubw'umwuka wera uri muri njyewe erega umwuka wera ngo adushoboze ibidasanzwe adushoboze ibihambaye atugeza ku rwego rudasanzwe mu izina rya Yesu kuba abakozi b'Imana yishimira urakoze mwuka wera kuko unyubatse urakoze ubwo unyubatse nanjye nzubaka abandi kuva none kugeza iteka ryose amen.